ndagusuhuje nyuma y'imyaka 14 umutoza Didier Deschamps atoza ekipe y'igihugu y'Ubufaransa maze akaza gutsindwa na ekipe y'igihugu y'Ubwongereza ibitego bigera muri 6 maze Saka akabasuzugura bikomeye cyane na hat-trick y'ibitego 3 umutoza Didier Deschamps yaje kuba agawa ni mu gihe Thomas Tuchel we yashimiraga abakinnyi be ba ekipe y'igihugu y'Ubwongereza kuba bamuhesheje ishema ndetse no kugira umutima ukomeye. Ibiganiro byose ugiye gutega amatwi ni kuri channel YouTube yitwa Kingdom JBTV ngiyo bikugezaho nitwa Bonviva ngiye kukwereka uko ibintu byose bihagaze wapfa kuba warakanze subscribe ndahari kugira ngo nkugezeho amakuru hirya no hino ku isi abagenda avugwa ngawe rero nguko nguhaye ikaze ku muyoboro mugari wa internet. Yes, ni match rero yabaye ku isaha y'isa 5 z'ijoro ibintu bitari byoroshye hanyuma ikaba yabaye ku itariki 18 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2026 muti rero ibintu byari byifashe bite umukino watangiye utamenya ibyari byo ekipe y'igihugu y'Ubwongereza wagira ngo yahuye na ekipe yo mu Rwanda ntavuze ibitego rero byaje kuba bivuka bya ekipe y'igihugu y'Ubwongereza mu gice cya mbere. Ekipe y'igihugu y'Ubwongereza rero yabanje kwereka ikipe y'igihugu y'Ubufaransa ko iciriritse cyane muti rero byagenze bite ibitego bine byose byagiyemo mu gice cya mbere ibitego bine by'ikipe y'igihugu y'Ubwongereza mu gice cya mbere kugira ngo byumve neza uburyo ki ekipe y'igihugu y'Ubufaransa yari iciriritse cyane mu gice cya mbere ku buryo wagira ngo sinzi ibintu barimo ni biki nyine wabonaga ko nta kigenda kandi abakinnyi bose bari barimo attention. Umukinnyi Bukayo Saka rero bakimara barimo mu kajagari barimo batazi ibyo barimo Bukayo Saka rero yaje kuba abakubita ibitego bibiri mu gice cya mbere bacanganye kibo batazi byari byo. Bukayo Saka rero akomeza kwereka ko ari umukinnyi ukomeye umukinnyi rero ukinira ekipe ya Arsenal yakomeje kubereka rero ko ari umukinnyi ukomeye ubwo rero ekipe y'igihugu y'Ubwongereza ikaba yaje gukubita ibitego bigera muri 4 mu gice cya mbere ariko umukino wose igice cya mbere waje kugaragaza ko rwose ikipe y'igihugu y'Ubufaransa iciriritse cyane ariko kugira ngo mbikunyuriremo reka nkubwire ubundi buryo ki byagenze byose kugira ngo byumve neza. Ubundi umukino uko waje kuba ugenda abatsinze ku ruhande rw'igihugu cy'Ubwongereza harimo umugabo witwa Declan Rice uyu nguyu rero akaba yaje kuba atsinda igitego kimwe uwitwa rero Konsa uyu nguyu rero Konsa Ezri Konsa uyu nguyu akaba yaje kuba akupitamo ikindi gitego Bukayo Saka aza gukupitamo ibitego 3 hat-trick ahita bane rero n'umukinnyi wahize abandi muri uwo mukino atsinda ibitego 3 afasha Ubwongereza kwegukana umwanya wabo wa gatatu mu gikombe cy'isi cya 2026 undi witwa Jude Bellingham uyu nguyu rero nawe yaje kuba akubitamo igitego cyiza cyane kabisa ibitego biba ibitego 6 ni mu gihe ku ruhande rwa ekipe y'igihugu y'Ubufaransa naho rero
umugabo witwa Kylian Mbappé yaje kuba akubitamo ibitego bibiri, ahita ashimangira ko ari we mukinnyi muri kino gikombe cy'isi ufite ibitego byinshi, akaba arusha Lionel Messi. Ariko nubwo Lionel Messi atari yakina, ntabwo nshobora kubyizera neza ko Lionel Messi ashobora kuzarusha Mbappé, kuko nabonye Messi n'ubundi ntabwo atsinda gusa ama assist arayatanga. Ariko reka turebe ko muri uyu mugoroba ibintu biraza kuba byivangura bikarangira wenda Mbappé atari we mukinnyi wa mbere, ariko ndabizi Mbappé ni uraza kwegukana igihembo cy'umukinnyi umaze gutsinda ibitego byinshi muri kino gikombe cy'isi y'umwaka wa 2026. Reka rero twikomereze ku ruhande rwa ekipe y'igihugu y'Ubufaransa. Kylian Mbappé ni mu gice cya kabiri, ibyo byose babitsinze ngiye kukubwira. Baje kwigaranzukana ekipe y'igihugu y'Ubwongereza, bayikubita ibitego bigera muri 4, harimo 2 bya Kylian Mbappé. Hanyuma ikindi gitego cya gatatu kiza gushyirwamo n'umugabo witwa Ousmane Dembélé. Ni mu gihe igitego cya kane cya ekipe y'igihugu y'Umufaransa cyaje kuba gitsindwa na Michel Olise, akubitamo rero igitego cya kane. Nuko rero byaje kuba birangira mu gihe rero bari bakijajagura ba Bukayo Saka yaje guhita abona hat-trick, abakubita hat-trick igitego cya gatatu mu gice cya kabiri, bakirimo kuhuzagurika, nanone bakubita ikindi cya gatatu. Ubwo hat-trick rero ya Bukayo Saka akaba rero yayitahanye. Ubufaransa rero byumve neza ko bwasuzuguritse. Ni nayo mpamvu rero hahise hafatwa imyanzuro ku ruhande rwa ekipe y'igihugu y'Ubufaransa. Manza wumve ukuntu byagenze. Umutoza Didier Deschamps, umutoza wa ekipe y'igihugu y'Umufaransa, nyuma y'imyaka 14 yaramaze atoza Umufaransa yavuze ati wa musaza we rwose reka kwanduranya rwose, ibi bintu tubishyire ku mugaragaro. Didier Deschamps rero we ukuntu yaje kubigenza mu kibuga, umutoza Didier Deschamps yavuze ko yemera inshingano z'uko ekipe yatangiye nabi umukino, cyane igice cya mbere. Avuga ko ibyo byari bidakwiye na busa. Uyu mukino rero kandi wabaye uwa nyuma atoje Ubufaransa. Ni nyuma y'imyaka rero nari nkubwiye 14 yaramaze ari umutoza wa ekipe y'igihugu y'Ubufaransa. Ubwo rero ibi ngibi byaje kuba imbarutso, umva uko rero na Kylian Mbappé yaje kuba avuga. Umukinnyi Kylian Mbappé yavuze ko ikipe yababajwe no kudatsindira umutoza wayo umukino we wa nyuma. Ati rwose ati twasebye, ati rwose ati nitwe twabyiteye, ati ibintu twabibonaga, ati yewe ati twabaye imbwa mu kibuga. Yavuze byinshi, ati nubwo bishimiye ko bagerageje kugaruka mu gice cya kabiri, atari ko nyine twahasebeye, ati twataye baba, ati nubwo twatsinzwe. Ubwo rero ariko Mbappé yavuze ati nubwo twatsinzwe atari ko nta kundi, ati mbaye umukinnyi uciye agahigo, ati ukoze amateka yo kuba ari nge mukinnyi umaze gutsinda ibitego byinshi mu mateka y'igikombe cy'isi. Atari ko nubwo bitari byarangira, ati iki gisebo ntabwo navuga ngo ni cyane. Arangije aravuga ati ariko muri make reka nongere nigarure, ati muri make twasebye pe, ati twasebye. Kandi koko unarebye koko nibyo yavugaga, nibyo ekipe y'igihugu y'Ubufaransa yasebye mu gihe ariyo yahabwaga amahirwe yo kuzatwara igikombe cy'isi, none ikaba iri kurutwa na za Argentine.
rero ni ibibazo bikomeye cyane. Argentine rero irakina uyu munsi tariki 19 ishobora no kuza kwegukana igikombe cy'isi, kuko Espagne ntabwo mbona ko iraza guhagarara imbere ya Argentine. Ubwo rero nuko nguko umutoza w'igihugu cy'Ubufaransa Didier Deschamps asezeye, akaba asezeye nabi. Reka rero ku ruhande rw'igihugu cy'Ubwongereza nkwereka uburyo ki ibirori byari ibirori papa. Uyu Mwongereza rero nyuma y'intsinzi y'ibitego bitandatu byabo kuri 4 by'Ubufaransa bari batsinzemo ubu Bufaransa, hanyuma mu Bwongereza hari ibyishimo ndetse n'ishema bidasanzwe, nubwo bagifite agahinda kuko batageze ku mukino wa nyuma, ariko umutoza Thomas Tuchel yishimiye abakinnyi be ku buryo bitwaye ndetse no kuba berekeje umutima ukomeye bakawukomeza mpaka batsinze igihugu cy'Ubufaransa. Muri make yabashimiraga ko berekanye umutima ukomeye ndetse bagatsinda igihugu cy'Ubufaransa, nubwo batsinzwe na Argentine muri kimwe, umukino wari kuzabajyana muri kimwe cya kabiri, ariko yavuze ko kurangiza irushanwa begukanye umwanya wa gatatu ari intambwe nziza ku ikipe yabo. Ubwo rero umukinnyi Bukayo Saka yaje kuba atsinda ibitego bitatu, icyo twita hat-trick, ashimirwa cyane n'abafana ndetse n'itangazamakuru kubera umukino udasanzwe yagaragaje. Hanyuma ku ruhande rwa ekipe y'igihugu y'Ubufaransa banengwa Ubwongereza mu bicu, nanjye rero mvuga nti Astra Vista.